data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubaha kandi rihimbazwe, icyo ushaka gikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunguriye abasigaye njyewe ngiga ndapfuye ndagiye, ntudutererane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago. Umva mabuja, umva njyewe ngiga namara amajenagi, urumva njyewe ibyo muri uru rugo ndabirambiwe, guhora munuka intumbi iki gisambi iki munziza amata. njyewe ngaho noneho nimutangire muririmbe, noneho njyewe ngiga, noneho njyewe ngiga ndagiye, urumva aheza tuzahurirayo bagenzi, aheza rimwe kabiri ayo nayanjye nzajya nyanywa yose. Nabimenye murimo murambeshya n'abavumbuye, aho nta mata arimo. ubwo se noneho ko muyamennye, none ko muyamenyera ngo noneho mureke nsimbuke nipfire, none njye mureke ntabwo wumva ko twabariye kana nuri andore n'icyo cyaba yanywe singibe ni papura bayanyweremo njye icyo nshaka nta kintu, urumva njye ndashaka yuko muza kumpamba, urumva kandi mukampamba neza mugashyiraho umusaraba nimara gupfa. reka basijya kugura cyane, reka njye kugura cyane bashaka gufata akabuta kumvisha ase nkora iki umanuka aho ngaho, umanuka aho ngaho abantu se buhoro cyangwa umbwire ngende mpamagare polisi izi guhanura aho ngaho. Wa muginga wose wa muswawe mu umuginga ni wowe wimanitse mu migozi oranciye muswa mubi gusa, umuswa ni wowe genza aho kango nze tubona uzamuka muginga wese tubona na washobora we wagicucu ninjye uri gutuka nakuri batange bakagukoramo imindodo wamagwesha naza posti we kandi ntukajya umenyera wagicucu, urumva ubusha yanakujwe burare ubunshaka wi kayo sibeshye nakujwe bura iki kiba kikigira n'urutwari wowe ubunshaka w'icyo ubu urimo cyangwa umashaka kwiyanga aho ngo ngura mututi wiyahuye n'upfa ko nagufunga urufunguzo ngana rujugunye nimbwa nizana rubone cyangwa ifi narujugunya mu mazi gigato wari rumanuka wakabyara amata yatumye ugiye kwiyahura muri urugo mwabuze amata kugira yatuma yiyahura. turagura yandi ugiye nkuko ubishaka uko ubitekereza nimba yaranabuze ufite gahunda ya girini twanaguha inka ukanywa amata. singuye umuyobozi basi mwumvire uza nabisobanura gute umuntu yiyahuye kubera amata mu mudugudu wanjye. tobariro wakabyara tobariro no kuri winkoze isoni muri uyu mudugudu.
oya mubwise ukuri ibintu mbona nibyo cyangwa muri iyo kimwe muri moko juga nawe wize akusuka umugiye kwicisha umuntu stress neza ibi ntabwo byumvikana oya ngiga nawe ngiye simbyumva vrema ibi mukora ni ibiki koko nta soni mwarunguruka umuntu abantu bazima sirimo njuga nawe wize no izi ni ingeso mbi z'ibinyabupfura bike kandi ntabwo no Hombi mutuka kandi wacutse simusanzeho ngewe nsanga uguteka mbere wowe ngiye ngo tuzamuke simwikoreye sicyo kwikoreye ntabwo ari wacutse tegetoka ngiye kugenda ndebe kumviriza ibyo kuvuga ndaza kumubwira sibyo tunga ariko ukubita bene wanyiki kandi nzakumomora tuza aje tukajya gusaba umukobwa w'abandi imbabazi wajya ukazimusaba so wahereye kare kose mbona uzutura umujasi yari uruyongoyongo muri ya waruzi ibyo numvishe nyakubuje abwira sobuja kuri telefone akabaje tukajya kuzimusaba yamubwiraga ngo iki kozi kutarangurutse se urukumbaza iki gute umuntu azinduka mu gitondo ashakisha radio yaba irimo ingoma zikubita akazibura koko cyaba presenter bubu abari fake cyabagize ngo twebwe ntago tuzabamwe abahanzi bakubita sha ikorera umuntu akajya yes iyiziremaye hane mwereke ukuntu nsigaye nakanjewe ngiga ndacanye nabonesha ariko ziko nakajwe kanje gasigari keza byatari my honey my home berry ho umujura boss ziko yangize ngo ni umujura kwe ariko nyine buriya nahingiye kuzenguruka ngengi nkahitamo yabanga mukubita byadanje tujye bara amagambo uvuga ku munsi erega nyine ubona uziho reka nyine kuhanga usimbukira abanza nyine ugasubira inyuma nari kumukubita ngiga gira amafaranga ujye guhaha ugura amagi meza uyu munsi turarya umureti ugure n'ibirayi n'umuceri hanyuma uteke nsanga ibyahiye rwose ifiriti n'umureti cyangwa cya cyuki cyawe kiraza kukureba ya mwana arahiye banawe umukaritasi kabisa ako boss ibyo mbavuga ni byera birangize nk'umusaza sawa boss reka birangize nk'umusaza tu ngo gahunda zirarangiye
babigenza bate kuko kugira ngo bihite bijya mu njyana kweri nzembereke tu tuvane kure tarararara Turabaye washiriye koko bose kabisa no kumbabarira kubera iki koko no kumbabarira bose no kumbabarira ureba muri ti kumeze umeze buryo babarira bose ureba kumeze no kumbabarira bose urumva ya sore ufite ubu uri gukora iki nakwirukana kukubabarira ibintu byose uzajya ukora nzamubabarira ahangaha marikera nta sura ufite koko ibintu ukora ahangaha ndananiwe umunsi nakoze siporo zananageze marika nkubwire noneho urumva cyundi wowe ni umuntu yakwirukana yagukorera iki nta n'isoni ufite urareba iki se reba hano ibintu wakoze reba ibintu ukora mbese ibyo nibyo gukora dushe reka nze mbigutekere wowe mukozi wawe ndabona ntazi ibyo ariko ubundi si wowe wakoraga kwa Gisele si wowe yego none wavanywe n'iki ubwo si bwa buryo bwawe bwakuze